Bakeneye erega ntawe ushidikanya ku bushobozi bwa Blaise iyo ari mu kibuga. Kuva ari muri Marine yari umukinnyi wo hagati mwiza, yewe no muri Rayon Sport mbere y'uko ibyo kujya muri APR biza bivugwa, Blaise niwe muntu wabonaga ikipe iri kugenderaho mu Ariko kibuga umukinnyi hagati. mwiza ni ukora. Ariko rero nawe Umukinnyi mwiza ni ibyo ukora. yakoze bimusubiza inyuma rwose. Ubwo rero yagarutse, barimo baritegura Mukura ku munsi wo ku cyumweru. Yikwigira nk'umukinnyi ushaje. Umukinnyi ushaje niwe wiyenza yenza, akajya avuga amagambo menshi kuko aba azi ko asigaje igihe gito. Babyita Coronaldo. Coronaldo. Hanyuma ubwo barimo baritegura Mukura. Umwanzuro ku cyakorwa kuri Rafael Osaluwe, uyu Munyanigeriya wavunitse ufite ivi ryamubanye karande, nawe ngo uraza gufatwa uyu munsi. Abaganga nibamara gushyira hamwe nibwo umwanzuro uza gufatwa, niba azabagwa, niba azarekwa gutyo nyine akavuzwa biri aho ngaho. Nta kinyarwanda. Kuko nabonye ba Tuyisenge Jacques si ntibavugwa kinyarwanda kandi ivi ryarashize, akemera akanga kuba hariya yaje kubagwa. Abakinnyi noneho reka reka reka, abakinnyi noneho iyo bageze muri iriya myaka, kumubwira icyitwa kubagwa biba ari ibindi bindi.